Mwaramutse neza abakurikiye TV yacu Vumbura TV Dwa. Uyu munsi ngiye kubereka amakode 5 y'ingenzi yabafasha, atavuze ko hatari n'andi, gusa ndabasaba gukora subscribe and share na comment kugira ngo murusheho kujya mubona byinshi. Kode ya mbere ngiye kubereka kode *430#. Iyi kode izagufasha kumenya abagushatse bose mu gihe utari uhari n'abagerageje kugushaka. Iyi ni kode ikora kuri telefoni ya iPhone. Aha noneho gukanda *#21#, kumenya abakwinjiriye. Ikora kuri iPhone, ikora kuri Android, apana iPhone. Noneho hari ubwo umuntu aba yaguhakinze utabizi, iyi kode yagufasha kumenya nomero yakwinjiriye, ikumvira amabanga cyane rwose. Noneho kode ya gatatu, ngiye kubereka kode *#463366#*. Iyi ni kode igufasha kumenya aho umunara telefoni yawe irimo irakururiraho. Okay, iyi noneho iyo ubirebye uhita ukurikiza amabwiriza. Iyo usanze nta munara telefone yawe iri gukurura twa tumodoka tumeze ukuntu, uhita ugira amakenga, umenye ko telefone yawe ishobora kuba yinjiriwe. Aha ikindi nanone ngiye kuba nabereka, nizera ko cyabagirira akamaro, *#7780#*. Iyi ni kode yagufasha guforomata telefoni yawe utayikozeho ako kanya rwose, bitigeze bikurushya tu, ukayiforomata utigeze uyikoraho. Okay, ngiye kubereka indi kode *#8351#*#*. Iyi ni kode ya nyuma igufasha kumva ibyakozwe kuri phone. Nk'urugero, ushobora gutarakinga umuntu ugafata phone ye ugashyiramo iyi kode, ushobora guhita wumva ibyo yakoze mu gihe utari uhari. Cawo cawo, ndabakunda cyane cyane, bashimira gukora subscribe kugira ngo dukomezanye kugendana mu magambo meza y'ubwenge. Cawo cawo, ndabakunda cyane. Mwari muri kumwe na Manishimwe Vincent ubakunda kandi wishimira kubagezaho.